Ni kamere muntu kwifuza cyangwa gushaka ibirenze. Ni ikintu kitava mu muntu kuko yarakiremanywe. Ibyo kandi ntacyo byari bitwaye. Umuntu ashobora kwifuza gutunga ikintu runaka, bikamuha imbaraga zo gukora cyane ngo icyo kintu akigereho. Biba ikibazo cyane iyo umuntu anyuze mu nzira zidahwitse kugira ngo yiheshe ikintu cy'undi. Uretse no kuba bihanwa n'amategeko, bishobora no kugira ingaruka kuri nyiri kubikora. Ushobora gutekereza ko ikintu cyiza kuri runaka nawe cyakubaho cyiza, cyangwa se byaba byiza nawe ugitunze, ariko ukaba wasanga agitunze kubera impamvu ze zihariye, cyangwa se akaba yifitiye uburwayi, ariyo mpamvu atunze ikintu runaka. Wowe wagitunga kikakugiraho ingaruka cyangwa ntikikubere nk'uko wagitekerezaga. Kanguhe urugero ruto: hari imico imwe n'imwe ku isi abantu babifitiye, bigatuma bakora ibidasanzwe cyangwa se ubona bitangaje, bigatuma n'abandi bantu bifuza kugenza nkabo. Urugero, nk'abantu bareba filime, hari igihe babona abantu bambaye ubusa muri filime bakabifata nk'ibisanzwe, kandi abakinnyi ba filime barabikoze bishakira amafaranga. Ugasanga umuntu arabiganye, abaye igicibwa muri sosiyete, cyangwa se bimugezeho n'izindi ngaruka zitari nziza. Icyo nakubwira ni uko buri muntu wese uko abayeho kose, ubuzima ubayemo bwose ubayeho, ntabwo kubaho nka runaka ari byo bituma umuntu uba umuntu mwiza cyangwa se ngo bitume ukundwa. Ba wowe, abantu babona wowe nyawe bakubereye, bazizana utiriwe wihindura ngo bise nka runaka. Nk'igihugu cyacu cy'u Rwanda, ntabwo tuzatera imbere uko twiganye abandi mu mibereho yabo, umuco wacu. U Rwanda dufite ibintu byinshi byiza byatuma dutera imbere kandi tukarusha n'ibindi bihugu tutiriwe tubigana. U Rwanda ruzatezwa imbere n'uko Abanyarwanda babayeho nk'Abanyarwanda kandi bagakorera u Rwanda. Ntabwo guhora twigana abandi bantu inzira banyuzemo, ngo tuvuge ngo banyuze muri ibi ngibi, ngo bagiye ngo bambara ubusa, ngo bo ntacyo bibatwaye, ngo amategeko yabo yemera inzoga, ngo none se ngo ko ntacyo bibatwaye, ngo natwe tuvuge ngo tubyemere, ngo kubera ko ngo n'abandi ntacyo bibatwaye. Yenda wasanga bo muri bo hari nabo bifitemo ikibazo mu gihugu cyabo. Hari igihe ubona umuntu ameze neza, ukabona inyuma ku mubiri ameze neza, akajya yirwaza akakwemeraho cyangwa se mukirirwa mukorana akazi, ariko utazi we mo imbere uburwayi yifitemo. Hari igihe ushobora gusanga abandi barwaye, yenda wowe utabizi, ariko wagerageza kubigana ibyo bakora, bwa burwayi nawe ugahita ububona. Hari umuntu wambwiye ngo niba utarajya mu kazi, ntuzigere uvuga ibibi by'ako kazi cyangwa se ngo uvuge ibyiza byako, kuko nta kintu na kimwe uba ukaziho. Niba utaraba umuyede, ntuzigere uvuga ngo umuyede ngo akora iki n'iki. Umuyede niwe uba uzi neza ibiri muri ako kazi. Nawe rero nugerageza kwigana umuntu, ntabwo uzi ibintu bibi akora icyo bimugezaho cyangwa se impamvu abikora. Ushobora gusanga yenda impamvu banywa inzoga mu gihugu cyabo, impamvu bafite za vodka, impamvu bafite inzoga zimeze gute, ari ukubera ko bafite uburwayi yenda bari kwivura, uburwayi buri karande. Wasanga yenda impamvu bameze gutya na gutya ari ukubera ko igihugu cyabo gikonja. Wasanga nawe wagerageza kubigana, yenda ugasanga igihugu cyawe kiranarimutse, cyangwa se wowe ubwawe urarimbutse kubera ko wagerageje kwigana umuntu utazi impamvu akora icyo kintu akora uri kumwigana. Mbere yo kugira ikintu na kimwe twigana, tugomba kubanza tugatekereza ku bintu byinshi. Ese ikintu ngiye gukora kirangiraho ingaruka nziza? Iki kintu ngiye gukora hari impamvu yihariye itumye ngikora? Ibyo nakoraga se hari icyo bintwaye? Hari igihe usanga ubu ibintu wari ufite ntacyo bigutwaye, ariko kubera ko wowe wifuje ibintu by'ahandi, ugasanga bikumereye nabi. Ugasanga ibyo wari ufite byari byiza, ariko kubera kutabona cya kirezi wambaye uri kwifuza iby'abandi, ugasanga ibyawe urabiretse, ubishyize ku ruhande, ugasanga iby'abandi uzanye. Ni kwa kundi umuntu yikururira ikisho, ukizana ikishi ngo kikurimbure. Rero nabagira inama mbere yo kugira ngo wigane ibyo undi muntu akora, banza ube niba ibyo ufite se ntacyo byakugezaho, ibyo ufite ntacyo bikumariye, kuko ndabizi ko ibintu byinshi dufite bigifite icyo bitumariye, ahubwo ntabwo tubona akamaro k'ibyo dufite kubera ibyo twifuza. Tugomba kubanza tukamenya ngo icyo twifuza kitumariye iki ngiki, icyo twifuza kizatumarira iki ngiki. Noneho nyuma yo kubimenya, uzabasha kumenya ngo kiriya kintu uriya muntu akora, nindamuka ngifashe nanjye nkagikora, bizangirira akahe kamaro? Cyangwa se ukabanza ukaganira n'uwo muntu ugikora, ukumva yenda wasanga hari impamvu agikora, nyine ugasanga nawe icyo kibazo ugifite, nawe ukagikora. Ariko mu gihe wumva icyo kintu agikora kubera impamvu runaka, impamvu nawe utazi, nta mpamvu yo kugikora. Komeza uko uri, utere imbere uko uri, uba wowe. Nta mpamvu yo kugira ngo ujye mu bandi bantu, ngo umere nk'abandi bantu kugira ngo abantu bagukunde. Ba wowe, abantu bazagukundira ko uri wowe. Abantu bagukundira ko ufite ubumuntu bwawe wihariye, utandukanye n'abandi. Ntabwo abantu bagukundira ko wabaye nka runaka. Ntabwo uzaba umusitari kubera ko wabaye nka runaka wambaye ubusa. Ntabwo uzaba umusitari nka runaka kubera byagenze gutya na gutya. Abantu buriya buri muntu wese aratandukanye. Hari ibintu byinshi tutarabona ku isi, hari ibintu byinshi bizaza tutarabona. Nawe wagira ukazana kimwe muri ibyo ngibyo. Ntabwo ari ngombwa ngo wigane ibyo abandi bantu bakoze, uretse ko kwigana ari umuco mwiza utuma ugera kuri byinshi. Ariko ujya wigana ibintu byiza, ntukigane buri kintu cyose ubonye, ntugapfe kwigana icyo ubonye cyose utanazi n'aho byaturutse. Jya wigana ibintu byiza, ibibi ubireke. Jya ubanza umenye ngo iki kintu ngiye kwigana kizangirira akahe kamaro? Iki kintu ngiye kwigana kizamarira iki? Ntugapfe kwigana ibyo ubonye byose. Ni inama nabagiraga. Niba bakunze iki kiganiro, kanda like, ugisangize n'abandi bantu. Niba utarakora subscribe, nicyo gihe ngo ukande subscribe kuri channel yanjye. Ikiganiro Karahanyuze nakagaruka, Karahanyuze Style. Nzabagezaho n'ibindi biganiro byinshi byafasha mu buzima bwa buri munsi. Niba wabikunze, ntuzuyaze gukanda like kandi umpe igitekerezo cyawe muri comment. Ndabikunda ibitekerezo byanyu, ku buryo biranyubaka cyane, bigatuma nkomeza gukora amavideo nk'aya ngaya. Ndabashimira cyane, murakoze.